Nyambaga hano mu Rwanda ibitangazamakuru bitandukanye niwe biri kwandika ndetse twaje kuvuga ngo reka tuza dushaka amakuru y'ima umuzi ute ngewe no heri muzi kuva za 2013 na 3 na 4 ntangira ubukarani hano yaje ansanga ari umwana muto cyane utoragura ibirayi nyine gutyo nyine icyo bita umusyaza. Ubwo araza gukura aza kujya mu banyonza gurigara ajya mu banyonzi ava mu banyonzi uretse gato numva umuntu hano ngo muzi ngari umuntu umeze gute yewe muzi asenga byukuru urabagirane kuri asenga hari aha kujya nyina afite na groupe asenga biza kugira haza hano mu kabuga atangira kujya ashaga nyine ibirayi agira nyina akora nk'ubwo bakarana biza kujya mbona nyine nimbari gare namubonanye nuko nyuma yaho nza kubona asubiye mu murimo wo kuririmba nyina cyenda senga hano hose ko se ko banavuga ko bavuga yuko ngo nakunda n'abagore cyane ngo yangashaka kujya kurongora ura mudamu burare rimwe na rimwe tujya tuba abantu ariko tunubahisha n'abantu nibyo byabaho kuko nta wabihakana kuko nta umenya ikiri mu mutima w'umuntu ariko nawe kujya kugazoza akavuga ari biriya biranaga ari byiza n'ikindi ukurikije amakuru bamuvugaho noheris na yahise bamuvugaho numva nyine naya bamuvuga naya nari bavuga ko ngari umuntu utkunda abadamu ukunda abagore abo bantu abo birirwana rero abo birirwana aho ngaho muri icyo kinyamerika hari umudamu wabuzi wigeze umubonana nawe mbabarira njyewe ibyo wabunjyanye mu bundi buzima bw'umuntu ku buryo uko ubaye waramubonye nyine urabona ntago twafata ura mugore ngo tumushyingire umuntu ufite imico mibi niyo mpamvu tuba twaje hano turi gushaka amakuru kugira ngo tubanze dusobanukirwe niba nabana tuzabwe tabanye n'umuntu mwiza imana nimuvaje bakabana zabagize amahirwe ku giti cye ariko njyewe ari umukobwa wanjye bashobora gushyingirwa na uko ntago nahitamo ntago nareka amahitamo y'umukobwa muri make ntago amushyingira ariko njyewe ari umukobwa wanjye umugenga mutegeka ntago namushyingira Noheri bitewe n'ibyo mwumva erega kunywa inzoga ntago ari icyaha ahubwo icyaha ni kunywa inzoga ngo ntago ari icyaha erega wowe mwarasangiye waramubonye wabihamya kazimu yewe kuwa gatanu twicaye kwa Jumba aho bita oya kwa Patrick hari yaguze agacupa ka inaje agura na karikere zino rikere za kivango bundi bazita ikivango kivango karadiante na kayi bazita ikivango ikivango muhanga wo kuzinywa sina akagaruka mu gitondo agasyaga bwamara gucya nko masasa akagenda ngo agiye guhanga ako nyumba zaho yashe kubivamo noneho afata umwugumi wo guhanga ariko abo bagendanaga n'utundi twana tw'udusore bakoranaga twabaga hano yifashishaga bakajyana no muri studio nkumva amakuru tumuvuga atari meza nkayahe indamuko ariko Noheri arakabafata Noheri ngo turongoranye ngo umugore w'umupasiteri hahoze bera ibintu nibyo murabyemera aramurongoye Noheri nyine tumuze gutya Noheri nyine tumuze gutya ku gasima nyine bisanzwe nyine ari marine nk'izindi zose ariko nyine ndakeka ubu ngubu ariko ubu marine bwararangiye ubu ntakiri marine ubu ngubu ntakiri marine dusigaye tumubona gucya atambuka n'amakote imana mbega imana yamugire neza twe niko tubibona gusa igiye no kumugira neza agiye kurongora umugore mwiza muzamutahira ubukwe nk'abasani mwakoronye hano ku gasima mwasyaganye muzamutahira kabisa nta murongore n'ubukwe bwe bwose ntatugire icyizere nk'abantu twarira tuzagutaha ntacyo ari nkawe nko muri aka kanya bayaga agukurikiye ni iki wamusaba ku munsi w'ubukwe ngiye ku munsi w'ubukwe ikintu cya mbere twe twa ngiye ikintu cya mbere ngiye nzamusaba ku munsi w'ubukwe nuko ngiyewe na azibuka ko mwabanye ku gasa azibuka ko twabanye nk'umuntu uzaba ugiye kurongora umustari azarongora ku munsi w'ubukwe ni nawe mukuru uyu musaza niwe mukuru abantu mudukurikiye mu mutega amatwi ngo uyu musaza ni intore intore oya ntabwo ngiye ndi intore ngiyewe ndi umuntu Noheri atangira kuza gusyaga hano nari impari rwose ntabwo uburyo jyewe nabonye iriya nkuru cyangwa nayumvise ntabwo bifitanye isano yo kuba
yakagombye no gufungura imishumi y'inkweto z'uri amudamu rwose kuranugukabya ni no kurengera ni no kuri make byakubabaje nk'abantu mwakoranye urabibona ari nko kubasebya oya ubundi rwose mu byukuri nawe ukize mu gaciro ukuri je nkurikije uko muzi ntabwo yakagombye kuva ngo yitwaze imana ngo avuge ngo imana ngo yamweretse ngo yamweretse ngo uri amudamu ngo ni wakwire kubana nawe pe ni ubuzima arimo yari yagerageje guhinduka akagira ubuzima bwiza wenda hari abandi bana bari nko mu kigero kiwe cyangwa se umukobwa uri mu kigero kiwe yakagombye gutereta nk'umusore na wagashinga urugo agashinga urugo nk'umusore ariko atarinyuje muri ziranzira kurano gukabye muri make ntabwo kubona ubuhanuzi busohotse kuri mwebwe mwavuze ati noneho umuntu aratwandaye ariko ko buhanuzi oya nta bura ntabwo ari ubuhanuzi mushobora gusanga ari ubuhanuzi Reka mbasuhuze mbifurize ibihe byiza bakunzi bacu mwe mudukurikira umunsi kuwundi Jewe nitwa Ezekiel imbere ya kamera muri kubona two twibereye kumwe n'umusore nabwo turasobanukirwa niba ari umusore ariko turi muri centre y'abatsinda nimukomeza kumva amajwi menshi y'abantu basakuza mumenye ngo turi mu centre y'abatsinda nika kazi kacu ro tuba twazindukiyemo tugiye kubazanira amakuru y'impamo uyu numwe mu bantu bazi umuhanuzi witwa Byukura Bagirane Noheri wamamaye cyane muri iyi minsi avuga yuko azarongora Madamu Asia umugore wa nyakwigendera Pastor Theogene nishimiye kuguha ikaze kuri izi sheni zacu amakuru Amakuru ni meza Meze neza cyane rwose Imbere ya byose rero musabanza wibwira abantu badukurikiye rwose Ye nitwa Ndereri Imana Jean Dudie ndi umusore Yego Eh Noheri umusore utere ubundi ku isoko muri make Uri ku isoko Eh None uragurishwa Ubundi ku isoko Oya uragurishwa Iyo tarashaka ni nk'umukobwa yatararongorwa abakiri ku isoko abakirebwa na buri wese bavuga kuri ku isoko nta buri ku isoko wa musore ngaho tubwire rera yo wigurisha ni buri ku isoko aya ntago nicuruza tumva ntago nicuruza nawe bazagukwa se nawe bazagukwa nange ndi umusore rumva yego nange nkeneye kurebwa n'abakobwa yego eh nta kindi rero cyatumye nza kukureba nuko namenye amakuru kuri umwe mu bantu bakoranye n'uyu muhanuzi witwa Noheri ubundi Noheri umuzi uti ye Noheri muzi nkigera ibatsinda Noheri muzi muzi ari mutoya yego muzi asyaga muzi mbese nuvuga ngo igitoki cyaratakaraga akagitoragura yambara isarubeti y'icyatsi nawe yacitse noneho nyuma Noheri aza kujya muri cooperative maze kujya muri cooperative abumunyonzi arangije Noheri arakizwa akiragakiza arakizwa ariko mbere nago arakijwe ubwo yamaze wenda reka tubanze turebe ubuzima bwa Noheri atarakizwa atarakizwa ari muntu ki Noheri atarakizwa yari umuntu usanzwe uri marine yego ariko akaba nta bintu by'urugomo agira akaba sabana na buri wese yego hanyuma rero akijijwe yakijijwe iki umuzi none hakijijwe yakijijwe iki rero wowe witegereje ukabona ibyo yakijijwe yari yarakijijwe iki amaze gukizwa amaze gukizwa urumva ko nakazi kahise gahinduka yari marine yari marine yasyagaga noneho ageza abumunyonzi atangira kujyambara neza atangira kujya amenyekana noneho ageza aho atangira no guhanga indirimbo abifashijwemo ngo nuwo bafitanye isano witwa nde bafitanye isano witwa nde subu nuza Teo bamuhanze Teo bate bose kari benshi turamenya hari Teo bose babireba hari abandi Teo bose babireba bafitanye isano se burya ngo bafitanye isano kagira inkuru rero ngaho mbira isano ari nawe wamuzamuye kugira ngo mwibyo bihangano bye bizamu ese Noheri umuzi asoma kugatama Noheri oya hano hari akantu nabonye kambanze nkakwereka kugira ngo unatubwire ibintu uzi neza hano hari akantu nabonye niba kwari ugusunda niba kwari ukugira gute mana yanjye wi cyokora umutipe yahatwitse pe kankanze nkarebera ndebira kano kano Noheri hari ubwo umuzi atwika gutya
Do. Do. Revin harim. Uri asta siu. Ei. Ei. Kabis. Uramuzi. Ema. Wakawonye. Ei. Uri aniu. Ei. Ei. Urai o naneza. Ei. Gahore. Nakawonye. Bimeze bite noheri. Nge muzi. Muzi ari umwana mwiza. Ibi nge sinaka mubonye mu kabari kuva twamenyana. Yego. Kuva twanakorana na nayo ntaramubona mu kazi. Nako nari naramubona yasomye ku gatama cyangwa mubone mu kabari. Njewe twahita tuziranye gutya. Kubaye umutungo. Ahubwo nange nange kubera ko nzi ko na mbere yuko ahindura ubuzima. Na mbere yuko akira gakiza nzike ibintu atajyaga bibamo ahubwo nange ndumva ndashaka undi muntu hano muri ikaritse uzu umuntu witwa Noheli akaba muzi neza hari uhari igira hino ndabanje ndagushuhuje murakoze cyane meze neza ndashima Imana uyu muhanuzi waciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga hano mu Rwanda ibitangazamakuru bitandukanye niwe biri kwandika ndetse twaje kuvuga ngo reka tuze dushaka amakuru y'ima umuzi Yewe Noheli muzi kuva za 2013 na 2014 ntangira ubukarani hano yaje ansanga ari umwana muto cyane utoragura ibirayi nyine gutyo nyine icyo bita umusyaza ubwo araza gukura aza kujya mu banyonza guriga arajya mu banyonzi ava mu banyonzi Uretse gato numva umuntu hano ngumuzi ngari umuntu umeze gute Yewe muzi asenga byukuru urabagirane n'uri asenga hari aha kujya nyina afite na groupe asenga biza kugira haza hano mu kabuga atangira kujya shaga nyine ibirayi agira nyina akora nk'ubwo abakarani biza kujya mbona nyine nimbari gara namubonanye nuko nyuma yaho nza kubona asubiye mu murimo wo kuririmba nyine akenda asenga hano hose ko se ko banavuga ko bavuga yuko ngo nakunda n'abagore cyane reka na bintu muzobibi ntabyo namwe mubona gucya asenga nuko ubu asanga kano kantu takabonye wowe nago natabonye ariko uyu se siwe siwuze andebe uri yasiwe ari nuri anyine Noheli nguri hano se ni mu rusengero ndabizi se nyine hano urabona ari mu rusengero ntago mbiza ariko nyine umuntu amaze gukira ararengwa ari bagirwaho yarari akajya mu bibi ubwo amaze kwibagirwa mbese wo muzi atarari umva yigwa mu butayigaragura pe Wowe nuko muzi nuko muzi pe nta mico mibi nta n'abakobwa mubona mwigeze musengana twarasenganye cyane rwose mu butayu reka niyumvire noneho uyu mugabo burya muzi papa komeza twibwire story y'uburyo muzi wari ugeze ari umusyazi umuzi ari umwana ubwo nyine aza gukura aza kujya mu igara ariko abifatanyije no kujya anakora n'indirimbo anasengera n'abantu ubwo rero nyuma yaho igare aza kurivamo arivamo ajya ngo mu byo kujya gusengera abantu yagicaga hano nyine bavuga ngo ajya gusengera abantu nge sinari mbiza aho bajya gusengera yego kuko ibyo birenge by'ibyumba byo kujya gusengera mu byumba naho ari hepfo mu Kinyamerika ngiye gusina nabyemera ko ari ibintu byiza cyane ubwo rero nihuse ejo bundi nibwo numvishije inkuru ngo ngo agiye gushakana ngo n'umumama uri mu mama agize ibyago wa pasiteri Adamu wa Theogene ubwo rero ariko amakuru uko mbere yaho akimara kugenda nyine akimara kuba uwo musitari nyine amaherezo kuba umusitari hirya se mwumva ngo yaba umusitari nta nubwo mu muherutse ndanamuherutse naje ubundi yari ari hano aho hirya Eti aho hirya. Wese uko ni nka rya aheruka hano. Aheruka atarahanura, aheruka yarahanuye buri abuhanuzi aheruka rya. Ntaje atahanyura. Kuko niho yari yakuriye cyane. Ntaje atahanyura. Ariko iminsi yavuba aherutse kuhanyura ni kwa gatandatu kwa gatanu. Noheli rero wanyu wabaye muri zikaritsiye abarahanuye ati jyewe Imana imbwiye kujya kumusimbura kwa Theogene. Ngewe rero abyakiriye. Ngewe rero nako ari uwa ngo nabyakiriye nte. Ngewe birabintu nako mbyemera. Kubera iki? Kandi mwarabanye watubwiye ko ngewe twarabanye pe.
nta nubwo murwanya kuko nta nta cyo mu mama nawe ndajeze nago gize nago nyura musi no heri na reka urumva ubwo rero ngiye bira bintu byo kwa ngo yangashaka kujya kurongora uriya mudamu buriya rimwe na rimwe tujye tuba abantu ariko tunubahishe n'abantu nibyo byabaho kuko nta wabihakana kuko nta umenya ikiri mu mutima w'umuntu ariko nawe kujya kugazoza akavuga ari biriya biriya ntabwo ari byiza n'ikindi ukurikije amakuru bamuvugaho noheri eh na yahise bamuvugaho numva nyine naya bamuvuga naya nare bavuga ko ngari umuntu utkunda badamu ukunda abagore eh abo bantu abo birirwana rero abo birirwana aho ngaho muri icyo kinyamerika hari umudamu wabuzi wigeze umubonana nawe mbabarira njyewe ibyo wabunjanye mu bundi buzima bw'umuntu ku buryo ariko ubaye waramubonye nyine urabona ntago twafata uriya mugore ngo tumushyingire umuntu ufite imico mibi niyo mpamvu tuba twaje hano turi gushaka amakuru kugira ngo tubanze dusobanukirwe niba nabana tuzabwe tabanye n'umuntu mwiza imana nimuvaje bakabana zabagize amahirwe ku giti cye ariko njyewe ari umukobwa wanjye bashobora gushyingirwa na uko ntago nahitamo ntago nareka amahitamo y'umukobwa muri make ntago wamushyingira ariko njyewe ari umukobwa wanjye umugenga mutegeka ntago namushyingira noheri bitewe n'ibyo mwumva kubera iyihe mpamvu y'ingenzi yatuma utamushyingira buriya iyo umupasiteri tuzi ko pasiteri ari umuntu uba ugendera mu nzira nziza ugendera mu nzira nziza pasiteri ntabwo ari umuntu uca hano nka nsange njyewe urabona ndi umudivanisite ariko njyewe ninkora n'agacupa yo nakabonye ugasoma mbese uri nkawe nawe mutandukanye ntacyo bitwaye ariko njyewe sinihishe sibyo ngo nabo batandukaniye urumva noneho njyewe na nsanga hano kwa Jumba agafata akapipiri kayinaje agashyiramo karikera akagenda arasanywa mwaragasangiye sibyo icyo gihe nge nta butumwa zamu anywa inzoga se noheri ambwiza ukuri yewe arazinywa noheri anywa inzoga nkuko nanjye nzinywa azinywa mu yesisite erega kunywa inzoga ntabwo ari icyaha ahubwo icyaha ni kunywa inzoga ngo ntabwo ari icyaha erega wowe mwarasangiye waramubonye wabihamya akazinywa yewe kuwa gatanu twicaye kwa Jumba aho bita oya kwa Patrick hari yaguze agacupa kayinaje agura na karikere zino rikere za kivango ubundi bazita ikivango karadiyante na kayinaje bazita ikivango umuhanga wo kuzinywa ubwo rero njyewe Imana ishobora kumugirira neza bakibanira n'uwo mudamu ufite amafaranga ariko kwanga Imana yavuze ngo mu gitondo bari kunyereka kuri telefone ngo natambare iriya meta ngo naba atari uri buyambare ngo undi mugabo uzayambara ngo izavamo umuntu w'Imana ntabwo ariko yitwara yavuze ko undi muntu wese uzambara iriya meta noheri yabonye uwo muntu ngo azapfa ariko noheri we ngo ntazapfa ngo ntagazapfa ariko igira hino wowe igira hino mbwira ku bintu by'ikivango mwaragasanye ikivango ni ukuntu umuntu agira akagira nyine akagira n'undi nyine ariko bakavanga nyine ariko ngakunda n'abagore wabo hari aho mwe mwigeze mukubitana nko kundana ahubwo ashobora no kuba asambana uretse no kuba akunda n'abagore ashobora no kuba asambana oya cyane nawe nuko abintu wajya uvuga ibintu uzi neza wambwiye neza none se ku nzoga biri seriye nawe uri mu bantu mwagasanye inzoga se mbona wagira ngo nawe ugasomaho ubundi urabona abantu bari ubundi abantu bashobora guhurira mu ubundi urabona abantu bashobora guhurira mu rusengero bashobora guhurira mu rusengero sibyo ntibasabane kubera ko bose baba bagiye gukurikira ijambo irakahumura sibyo ariko mu kabari ni ukuvuga ngo byanga bikunda abantu iyo barimo barasabana dushobora kuba twaza mu rusengero ntitwibwirane sibyo ariko twagera mu kabari tukibwirana hakabaho gahunda yo gusurana nyine mu kabari muraziranye
mu kabari. Wowe na Noheli mu kabari muraziranye? Nge na Noheli. Yego cyangwa hoye. Ninjyana hiri. Nibanga turaziranye. Nibanga kandi muraziranye. Nyine nibanga ariko turaziranye mu kabari. Naho urajes? Reka niganire n'uyu nguye. Muraho muze? Muraho neza. Umeze neza? Sana. We mbira manzaba. Banzu suze bari abantu badukurikiye muri aka kanya. Eh, mwese mukomere. Kandi Imana yari yarabikubwiye. Yari yavuze ko umunsi umwe kamera zizagutungaho zose. Yes. Ni lisansi. Uhaye ikaze ku Gasaro TV rero. Agasaro urakazi? Agasaro ntakunze. Iya Gasaro TV nakuze. Rapi. Ngaho nyibwira nk'umuntu wiziye Noheli rero. Ubundi Noheli uramuzi koko? Cyago rambe. Abone jewe Noheli. Nta makuru maremare munsi. Yego. Ariko hari harutwo munsi. Hari uvuze ngo yitwa Byuka urabagirana. Eh. Ngaho nyibwira. Nta makuru maremare nzi kuri Noheli. Wowe nyibwira. Ariko harutwo munsi. Aha utwo. Namubonye hano nyine ari umwana asyaga ibirayi. Asyaga. Ibirayi? Ndetse anagwana na ba nyirabyo. Bamufasha ari bakoramo. Akongera akabisubiza akagenda. Ako nyuma zawe nibwo yaje kujya muri gahunda zo guhanga indirimbo. Yego. None ajye mu byo guhanga. Akajya agenda akajya gukora indirimbo akagaruka mu gitondo agasyaga. Bwamara gucya gusha nko mu masaha sita akagenda ngo agiye guhanga. Ako nyuma zawe yaje kubivamo noneho afata umwugumi wo guhanga. Ariko abo bagendanaga n'utundi twana tw'udusore bakoranaga twabaga hano yifashishaga bakajyana no muri studio. Nkumva amakuru tumuvuga atari meza. Nkayahe? Nkayahe bamuvugagaho. Njye nibwirira n'amafaranga bakoreraga yakoreraga kuri YouTube. Kwa ayo mafaranga ko ntawe yabahagaho. Ngo ntabwo yabaga amafaranga yakoraga kuri YouTube. Kuri YouTube se bakura amafaranga muze. Niko abo bana bavugaga. Ariko noneho nyuma zaho nanicara hepfo ndi gufatisha indirimbo kuri mashini. Ngiye kubona mbona Noheli nawe araje. Noheli nawe arahicara ku mashini imwe ariya hepfo. Noneho haza kuza umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa ko kantu ugeze ako kantu niko sa w'ikiyobe w'igitugu. Aho ngaho rwose. Sibyo. Noheli amubonye. Mbona barebanye nabi. Mbona barebanye nabi. Noneho batangira kuvugana nabi batangira gucocorana. Ubwo nk'akantu wibuka icyo gihe bavuganye ni iki? Ni akajyanye no guterana inda cyangwa se kuba baba baryamanye nta mwishyu. Ni ukuvuga ngo Noheli we yagiye kumureba nk'inshuro zingahe? Nk'inshuro zirenga eshanu? Kuko barabivuze. Amubwira ngo aze muri gurupe ye. Bafatanye guhanga indirimbo. Ngo we nagushatse muri gurupe yanjye ngo dufashe duhanga indirimbo. Ariko warabyanze. Noneho umukobwa aramubwira ati ariko wowe urabona ukumbona urabona uri uwo gukorana nanjye muri gurupe. Wowe umuntu w'ikirara w'imbobo urabona nge nahaguruka ngo uranshyiguye ngo uje gukorana nawe indirimbo. Ati ntabwo byavamo. Noheli ati sha ntabwo uruta ibikobwa dukorana n'abadamu bakurusha ubwiza. Atabona abarindagiye nyine nk'uko nawe warindagiye. Ariko kugenda ubeshya ngo uri umukristo ngo urahanga ibyo ngibyo ni nk'imbwa yambaye uruhu rw'intama. Noheli se nta bukristo? Noheli nta bukristo? Nanjye nta bukristo njye mubona. Muze wambwiye nk'ikintu cy'ingenzi umuziho gituma uvuga ko atari umukristo. Hari umugore wigeze umufatanya. Ikintu cy'ingenzi muziho. Muzi. Icya mbere niyo ngingo y'uwo mukobwa bacocoranye aho nari ndi iruhande rwanjye. Ariko gucocorana ntabwo ibyo ari byo bigaragaza ko atari umukristo. Amubwira ati kuki waje muri gurupe yanjye. Aramubwira ati ntabwo njye nakora n'umuntu w'imbobo nkawe kuko ntabwo uri umukristo ntabwo imico yawe ntabwo ari myiza. Ariko agiye kwirongora umugore mwiza. Mana yabimubwiye. Yabimubwiye. Niba yari Imana yabivuze ibyo Imana yavuze birasohora. Wemera ko Imana ivuga? Bien. Wemera Imana imukoresha? Noheli. Imana imukoresha. Ntabwo nemera Noheli ko Imana imukoresha. Reka niganize. Namacoyine. Nawe nkuganirize. Biravuga ngo nzahagarara ku bitugu by'abafafa mbwiriza ubwoko bwanjye. Iravuga ngo nzahagarara
kubita ubyapfafa mbwirizo bw'uko bwanje namone imana itacaho noya namvuze ko ari umupfafa ahubwo Manuel Manuel sorry Noheri ikintu imana yaramwanditseho ni kira yuko agomba gukorera imana kandi abirimo neza ahubwo abashije kubyitwaramo neza kugira ngo atwerere n'imbuto hari n'abamukomokaho cyangwa abasha atubera icyitegererezo natwe tumukurikire byarushaho kuba byiza nayo inkuru bamuvugaho nango yaba ari nziza cyane ntayahe makuru muziho amakuru muziho twarabyirukanye hano ari umwana nyine ari umwana usyaga yakureye kwa mukuru we twari tunaturanye nango ari icyaha nyine no gushakisha kugira ngo umuntu abone amaramuko tubanze dutange inzira muse nk'abava mu nzira ugize ngo gusyaga nabwo nango ari icyaha no gushakisha ubuzima kugira ngo umuntu abone indamuko Noheri ngo turongoranye ngo umugore w'umupasiteri hahoze bera ibintu nibyo murabyemera aramurongoye ntabwo ari bukora akazi ntabwo mwemera ko ari bukora akazi mba reka nkubwize ukuri nibiba tuzava mu Rwanda ese namwe murabyemera Noheri yarongora umuntu ntabwo byashoboka aya Noheri aracyarumva Noheri ndamuruta cyambere Noheri afite amafaranga kabiri Noheri se afite amafaranga afite amafaranga yakuye cyangwa yiri ngo ari gusyaga no mukabwa niho yakuye cyeka niba mwemuyemo wari bwabo n'amakote yambara aho ya makote nambara abagore baramwishimiye nari fite imibuni yo ijyamba amakote aba wasengera abantu bakamuha ubutunzi mugiye mura ku mwana yibere asengera abantu bakamwihera ubutunzi amakote akayambara aho nguri ya mugore we namufashe nako umva ko atamurongo ntago yamurongo ngo namurongo ranguza Noheri ndamuzi mwana ndamuzi ari umwana hanasyara nashaka abo bangana reka kwipasa muremo Noheri navuga ubutumwa uriya ni nka hari mama we Kristo mama amafaranga gura makota agira ariko ura mugore abone ya muto umuzi inde mu mwana twa Noheri Noheri muzi dere wabe ntara hirya urazi eh avuka hano mukabande harahirya kwa shabade urazi makugeze nona urama ngahe mwese ndakorera ubusa ushaka kujya kundangira iwa mwese kubuntu mwese kurangira umuntu n'ubu n'amafaranga wese ntago uri guhembwa niko atubeshe uga Noheri reka niganirire n'uyu nguyu umusa muri aho komere cyane umeze neza umuntu witwa byukura bagirane Noheri uramuzi ndamuzi cyane umuzi utereza Noheri nyine tumuze gutya Noheri nyine tumuze gutya kugasima nyine bisanzwe nyine ari marine nk'izindi zose ariko nyine ndakeka ubu ngubu ariko ubu marine bwararangiye ubu ntakiri marine ubu ngubu ntakiri marine dusigaye tumubona gutya atambuka n'amakote imana mbega imana yamugire neza twe niko tubibona rwose igihe no kumugira neza agiye kurongora umugore mwiza muzamutahira ubukwe nk'abasani mwakoronye hano ku gasima mwasyaganye muzamutahira oya tuzabutaha rwose nta kibazo natwibuka nk'abantu twareranywe tuzabutaha nta kibazo ashobora kuba dukurikiye muri aka kanya gira ikintu musaba niba ku munsi w'ubukwe ari mwebwe azagira abaseriveri oya jyewe ikintu cya mbere giye mwivurizo ura kabisa nta murongore n'ubukwe bwe rwose natugira icyizere nk'abantu twareranywe tuzabutaha nta ari nkawe nko muri aka kanya abaye agukurikiye ni iki wamusaba ku munsi w'ubukwe ngiye ku munsi w'ubukwe ikintu cya mbere twitwa ngiye ikintu cya mbere giye nzamusaba ku munsi w'ubukwe nuko ngiyewe na azibuka ko mwabanye kugasa azibuka ko twabanye nk'umuntu uzaba ugiye kurongora umustari azarongora ngo ubukwe umunsi ubukwe ese koko urabona ubukwe buzaba yahindukiye oya usaza mbwira niba musundana basi oya ntabwo mvuze yuko na oya ntabwo mvuze ko na twebwe uko tumubona gutya urumva uko tumubona gutya inyuma ariko aho yihaniye ntabwo tumubona urumva Noheri rwose kugeza ni isaha wamenye idini ye kugeza ni isaha ntabwo wamenye idini asengera muri ADPR iri ADPR ya hehe Wah, kare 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 kono kono. Mucinya Amerika tuli. Ada periwa ni hara hepo mucinya Amerika. Mutangiye kubinyamo wawe. Aha ntago ari kubinyamo. Ahubwo uhora tubwiye ati ngo ubukwe bwe nibuba nk'abapampe. Nk'abapampe ni ukubagira abaseriveri. Ni ukutugira abaseriveri. Nibutaba bwo bizagenda. Nibutaba nyine ubwo muzamuhombye gutaha ubukwe bw'umusitari ngo nabadombye gutaha. Reka niyumvire umusaza muzayigira hino. Ni nawe mukuru, uyu musaza niwe mukuru, abantu mudukurikiye mu mutega amatwi. Ngo uyu musaza ni intore. Intore oya ntabwo gende intore jewe ndi umuntu
Noheri atangira kuza gusyaga hano nari impari rwose ntabwo uburyo jyewe nabonye irankuru cyangwa nayumvise ntabwo bifitanye isano yo kuba yakagombye no gufungura imishumi y'inkweto z'uri amudamu rwose kura ni ugukabya ni no kurengera nino kuri make byakubabaje nk'abantu mwakoranye urabibona ari nko kubasebya oya ubundi rwose mu byukuri nawe ushyize mu gaciro ukuri je nkurikije uko muzi ntabwo yakagombye kuva ngo yitwaze imana ngo avuge ngo imana ngo yamweretse ngo yamweretse ngo uri amudamu ngo niwe akwiriye kubana nawe pe ni ubuzima arimo yari yagerageje guhinduka akagira ubuzima bwiza wenda hari abandi bana bari nko mu kigero kiwe cyangwa se umukobwa uri mu kigero kiwe yakagombye gutereta nk'umusore na wagashinga urugo agashinga urugo nk'umusore ariko atabinyujije muri ziriya nzira kuri no gukabya muri make ntabwo kubona ubuhanuzi busohotse kuri mwebwe mwavuze ati noneho umuntu aratwandaye ariko ko buhanuzi oya nta bura ntabwo ari ubuhanuzi ushobora gusanga ari ubuhanuzi muze oya ntabwo ari ubuhanuzi umuzi uti yewe uburyo muzimwe ntabwo ari ku rwego rwo kuba yateretura mudamu ngo se ngo agiye kwigaragaza buriya z'Imana ibikora ntabwo ari none z'Imana ibikoze Imana ibikoze Imana ikora byinshi ariko nubwo Imana ikora byinshi ntabwo nifuza yuko uriya yaka ni no gusebya abantu ibyo bintu bizaba ntabwo ari byo uya rangwa uya we biranagaragara rwose kaba yaka hari abanzu suze bari abantu badukurikiye salamu salamu noheri muzi ute noheri namuzi cyane Yai mukarani hano. Arangije ajya kuba umurokore. Ayo kubyo burokore mbona bivuye mbona nabivanga vanga. Yabivanga vanga gatemuse. Wundi niwe nashakaga. Eh, nako yanye. Yabivanza ati. Nako muheruka mwizi mu nzu y'Imana. Eh, yenda abanya mu yakuvugisha bitabize neza. Wowe surasenga. Yewe. Eh, ndina nari Imana cyane. None se ibintu bavuga ngo bijyanye no gufata kugatama ngo nijipo katazica ku mwana. Eh, igipo ngo bazihe nanura cyane. Oya. Aba bacyane rwose. Abazihe nanura cyane nakisiga inyuma. Mu bintu byamutanze imbere ni ibyo ngibyo. Gusa kwitora hasengera mwaramutenze. Na Na abone yabundi yari mwa DPR imbere, yari mwa DPR. Oya la urase amaririke. Wowe uramutse ubirebye. Yego. Madam Pasteur Théogène reka tuvuge ngo ni umukobwa wawe. Eh. Abaye ari umukobwa wawe wamushingira no he? Yewe nako namushingira rero baye umukobwa wanje. Nabaca mu rugo rwanjye ahubwo se noheri urumva umwana oya oya nawe murakabije cyane noheri nagakwiranye nagakwiranye ngo bateho rwose nowe barakwiranye ni mukarebe ngo ntabwo bakwiranye ntabwo bakwiranye ni ugusebya iriya mubyeyi ntabwo ari ukumusebya ni ugusebya iriya mubyeyi Imana nacyo ni ukumusebya na kuri guhari iriya nzobe y'uriya mugore kugira ngo urajye kuyivangamo ni nko kuvanga ufashe intusa mu rwego rw'uko badahwanye umuntu mukuru n'umwana burya nuko wenda ari nk'abisi wenda nkura mudama ruwisi nabwo kereka yahanzweho nibwo wenda ashobora yahanzweho kumwe ruwisi agahangwaho na satani nibwo ashobora kujya kuri amwana ari kubundi nk'umuntu uzimana wiyuba nta nubwo yatekereza no kuganura nuri ya mwana rwose none se wa mugani arongorwe nande niba mudashaka ko uri amudama abantu bakuru ariho abantu bakuru hari abantu bakuru wenda ntabwo twa abantu bakuru barahari hano abantu bashaka mwe barahari reka tubaze twumvire musa abantu bakuru barahari ntabwo umwana w'igitambo mugaka akwiye kujya kumbura amaguru y'umukecuru urumva neza umwana w'igitambo mugaka ntabwo akwiye kumbura amaguru y'umwana umbyengana kuriye uriya mubyeyi agomba gufatana n'umuntu bahuje imbaraga bahanyije n'ingufu kandi ukuze none se uzafata igitambo mugaka utajya mu ndimi none uzafata noheri uriya mwana n'uweje noheri noheri hano mu gitondo cyangwa yirwa ahangaha nurangize
babiri uwa pasteli uko musebya ntaga noheri yasaba nabo nese hari amakuru mufite yuko aha ngaha muri zikaritse bamuciyemo baramuciye bagize gute noheri ntaga kire mu kirisitu baramuciye ne baramuciye hano muri zikaritse muri iki kinyamerika naho yarafite yabanje kwa mu kirisitu yabanje kwa mu kirisitu yabanje kwa mu kirisitu mimi ariko mu kirisitu urumva nako bwageze neza nako bwageze neza kubera kugira ukundana n'abantu kugira nako rero aberanye n'uri ya muntu none yadayere ni numwana uri umuntu mukuru kandi ufite ubunararibonye ubijyanye no kubaka ingo ese koko mama pasteli ni umudamu umaze hafi amezi agera mu munana agize ibyago ndabizi yego uri ya mwana noheri Imana ivuze yuko ari ugomba kumuhoza amarira yarise ese ko kubona byashoboka nkawe ninde wa ari ya marira ahubwo ni wagiye kuyongera na kintu noheri azamarira uramugura mukezwa pasteli na kintu ya marira ahubwo agiye kongera amarira n'umubabaro akose muri rugo urabona yabajyanwe yo n'ikindi Nima byanageze kuri YouTube ikajya n'aho hose kagenda. Nabwo noheri natungwe ayo mushaki arahagije. Twarakoranye mu buzima busanzwe tujyana gusenga ariko mu kujyana gusenga ngenza gusubira hasi uragwa ariko ubu narongiye ndabyuka rero mureke mbabwire noheri mwimutera nko komateri igikeri cyavuzweho n'Imana no muri ferije kiratambuka igikeri cyavuzweho n'Imana no muri ferije kiratambuka vuga ngo haleluya amen reka yinjire mu mugisha wiwe kuko Imana icyo yanditse yaracyanditse Imana nimba yaranditse ko igomba kumugira neza uyu mwaka reka imugirire neza komateri mufite n'izi mutere haleluya hari tsinda sabwe icyubahiro Imana imugirire iki imugirire mu gize nta bindi nta What?